Barimo barava amaraso menshi. Kandi ni uko umuntu apfa nyine iyo utinze kubona. Oya, humura man, ntabwo upfa man, ntabwo upfa man, bro. Reka bazane nuze bazamure ino modoka kuryamye hariya ku kuguru, ahubwo uraza kumera neza, sibyo? Barayikura. Dore bagiye kuyizana, mu kanya gato iraba yahageze. Ejo bundi bagabanya abakozi hano iwacu, hano bampereyeho. Shu shaho, nta cyaha bakoze, bahereye ku batarize. Ntabwo nize, ntatandatu abanza, nabwo mperuka mu ishuri mbere ya jenoside. Jenoside yarangiye ababyeyi banjye ibatwaye, nta data nta mama, nsigara ndi jyenyine. Utagira ngo nabaye imbobo kubera kunanirana. Data na mama barishwe muri jenoside, nshuti, imiryango birarangira. Kandi utajya, navukiye mu buzima bwiza man. Namenye ubwenge asanga iwacu hari abakozi bangaburira, bandirimbira ngo: "Mama we, hari ikijumba uhirimana nacyo, dore uko undeba." Najyaga ku ishuri n'imodoka, ari nkamagaruka n'imodoka. Nize kuri APAPE. Abantu bari muri uyu mujyi mbere ya jenoside, ibigo bitanu byigagamo abana b'abakire: École Belge, École Française, APE Rugunga, APAPE na Camp Kigali. Ndabeshya se? Ubuzima ari ubuzima, ariko umubwiriza yaranditse aravuga: "Iby'isi byose ni ubusa, ntiwakwiruka inyuma, byose birarangira, birashira." Nisanga ni jyenyine umuhanda wa mwana wa, numva ari kunywa muri wowe wavuze ibikomere.